Urimani Marte, Urimani Marte, reka dushyiremo iyi beat ya podcast. Let's a beat on the beat. I'm so happy right now. So happy right now. Hey! So happy right now. I'm so happy right now. Nanyuze mu muyaga. Uhu anusige namba. Imvura nyinshi y'amahindu yaragwaga nihite. Ngongwiki. Mazi menshi niyo nembanye. Muyaga mwinshi niwo nembanye. I wish I was a rapper. I wish I could rap to this. Hey, you want my rap? Ya ukwemera ubundi kose ngiye ne nubaha ukwemera kwa buri muntu wese uko kwaba kumeze kose ntabwo ari ngombwa ko tubyemeranyaho ariko bimbera wenda ibitanogeye cyane iyo bigusabye kunsaba ko kugira ngo mbe meze neza ruko nemera nkawe cyangwa mbigenze kubigenza nabo nta kibi numva badukoreye kuba baratwigishije Bible bakatwigisha ubundi bumenyi iyo biza kuba ari twasanze mufite ibi ariko nibi ngibi birahari bidasabye yuko ibyacu bihinduka bibi nta kibazo cyajyaga kuba ariko ibyacu byabaye bibi at the end ariko urumva ni power y'abantu bose ntabwo wumva ko ari cyo twabuze wumva twarabonye icyiza ntekereza yuko nta na kimwe muri byo cyagasimbuye ikindi kubera ko umunyarwanda uriwe uriwe ni ukomeza kuba we ntago wahinduka umunyaburayi ntago byashoboka niyo wafata concept imwe y'umunyaburayi ukayishyira mu buzima bwawe ariko ntabwo uhinduka nta na kimwe twari dukeneye gisimbura ibyacu twari dukeneye kumenya n'ibindi urakoze cyane kuri iyo ngingo so nge ndi umuntu wagiye mba umufana wawe cyane nanjye ntyo rero urabizi tujya tunabivuga turafanana muri music yawe ni ryari wigeze ugira pressure muri industry ukumva ushaka kuva kuri principe zawe muri career yawe bo ni kenshi cyane kuko urumva amwe na n'imyaka umuntu abarimo imyaka narindimo icyo gihe nibuka igihe cya 2010 kugera wenda nko muri 2012 imiziki twakoraga n'uburyo twayikoragamo bwose byabaga bishingiye kuri kanaka yasohoye indirimbo nanjye ngomba kuyisohora urumva ntutegereze ko biba bigendanye nuko uri kwiyumva iyo pressure yari ikaze cyane icyo gihe urumva the Ben yasohoraga indirimbo hari ukuntu nyine abaririmbyi ngo baririmba R&B nta nubwo nzi niba twari tuzi igisomo cy'injyana The Ben yasohoraga indirimbo na Meddy akayisohora Tom Close akayisohora King James akayisohora nanjye urumva hari ukuntu nari meze nk'umuntu mushyashya ariko lick muri iyo style lick yakundaga kumpushinga nyine cyane yigize yaza no kundeba saa 8 z'ijoro mu rugo ngo dukore bakanaka yasohoye indirimbo bakanaka ntabwo nari niteguye cyane ariko iyo pressure nayo ibayeho cyane nibwo mwakoze arya amazi magari bikoreye kwa Rikiriki amazi magari amateka indirimbo zitwa umuringa indirimbo nyinshi zitandukanye so iyo pressure nayo ibayeho rero cyane kubera ko ibintu by'amatop 10 iyo bagutarimo none uzabaga buri cyumweru buri kino ngenge numva bavuga ngo umuhanzi agasohora indirimbo ngo buri kwezi ngo abayakabije twayisohoraga almost every weekend. Urumva iyo pressure nayo ibayeho ibyo rero byari bitandukanye na principe zanjye kubera ko ubundi principe zanjye nk'umuhanzi ndumva ukunda gukurikira ijwi ryo muri njyewe inspiration ese ni ngombwa ubundi so numva nishimiye ko uyu munsi iyo pressure ntabwo nyibaho guhera nko muri 2012 icyo kibazo ni ikibazo nakemuye muri njye bingoye kubera ko
yutangiye nyine kwiyemeza gukurikira ukuntu umva inganzo kuyobora urumva ntibikorana cyane na market ya yo muri show business ni nibisanzwe ntangara kuvuga ngo wenda ni mu Rwanda gusa so rero yutangiye kugendera kuri izo principes zo gukurikira uko inganzo kuyobora hari gihe market runaka ikubura abantu bamwe na bamwe bakakura ariko numva ndi peaceful kurushaho ahubwo ntagikorera kuri iyo pressure ubu ngubu n'uvuga ngo wamaze kumenya Mani Martin ninde na ndukuvuga ngo mu buryo bwa message mu buryo bw'injyana wamaze guca umurongo impamvu mbikubwira ntago mbikubwiye nk'ikibazo kubera ko nk'abafana tubireba n'abandi bakurikirana music yawe bakubona nk'umuhanzi wamaze guca umurongo azanyuramo wamaze kubona wamaze kwisobanukirwa kandi n'ibingibi bikaba bigufasha kuba impamvu mbivuga ko wamaze kwisobanukirwa nuko wamaze kumenya icyo donc aho ahantu hawe mbese mu itorero baravuga ngo ni uruhembe umuntu kurasana mu ruhembe rwawe uvuga ngo mba nkubona uri Japan uri hariya uri hariya uri hariya uvuga ngo iyo step wateye yaguhaye kuba uyu munsi uri brand ihagarariye u Rwanda ahantu hatandukanye nishimira cyane ko ibyo bintu hari abantu babibona gutyo kuko ni ikintu cyo kwishimira kamem abantu benshi tuvugana bambwira ko bumva mfite injyana yihariye babona music yanjye mu buryo ufite umurongo runaka ugenderaho ni ikintu numva nishimiye iyo nyumvise ariko nge ntagiye kukubeshya muri ngewe ntabwo mbyemera gutyo kubera iki muri ngewe mbona ko umuhanzi ahora yishakisha iteka ryose nange mpora nishakisha sinavuga ngo nabigezeho muri iteka ryose ahubwo muri iyo nzira iyo nzira nyimaze mw'imyaka ubuyenda kugera nko ku 10 mpora nshakisha ikintu gituma mba ngewe ikintu gituma ibyo ndi gukora bigira umujyo nyine nyine ariko ubugishakisha uzaho uri kucyerekeza ya urumva icyo kwishimira nuko narabitekereje kuko si nta umuntu apfa kubitekereza ubu uri kwibona nkifi iri mu nyanja kumwe n'andi mafi menshi mu nyanja nini cyane utamenye ukuntu biri kugenda ukazajya uvuga ngo umuziki nyarwanda ariko Mani Martin nubwo ari gutyo bimeze wamaze kumenya inzira yawe ni ukuvuga ngo ni na cya kindi cyiza ubushakisha uzi line ugishyiramo ni ukuvuga ngo wamaze guca umurongo nawe kandi urabibona ko n'abantu amarembo arafunguye ya uko byagenda kose numva nishimye ko nzu murongo nshaka kwerekezamo mpora mwerekezamo buri munsi nyine buri gihe ibyo nkora byose bigamije aho ya uri Mani Martin uri Mani Martin reka dushyemo iyi beat ya podcast let's a beat on the beat I'm so happy right now so happy right now So happy right now I'm so happy right now Nanyuze mu muyaga Uhu ano second number Imvura nyinshi y'amahindu yaragwaga nikite Mbongo iki? Mazi menshi niyo nembanye Muyaka mwinshi ni wanembanye I wish I was a rapper I wish I could rap to this Hey, you want my rap? And nobody can stand Come And nobody can stand in my way And nobody can stop me Nobody can, nobody Danze Zaza nakoze flow zaganje ku buryo next time it's only rap rap thank you very much Mani Martin ndagushimiye cyane waruhanyuze ureba ngo nibiki bijya mbere muri waka waka podcast washibuduha kanya bijyanye n'akanya ufite ariko amasomo akumereye nabo uzayasoza ryari amasomo meri nabo nzayasoza mu kwa karindwi kagaturashaka ukazatugobokana ngomba kuba niga buri munsi ariko mu kwa karindwi nzasoza program ndi kwiga muri
University of Virginia. Jiza chan. Yeah. Yo, imani gumisha, my brother. Imani gumugisha kandi. Blessing, blessing. Yes, yo, mukomeje ukurikira Waka Waka podcast. Ndabashimira aho muri hose. Mwabibonye Mani Martin, umuhanzi. Numuhanzi wacu, numuhanzi dukunda cyane, numuhanzi uduhesha ishema hirya no hino, aha akora ibitaramo, ahatumirwa hirya no hino. Mwarabibonye ko umuco wacu ni ikintu ashyira imbere, igihugu cyacu ni ikintu ashyira imbere. Rero turamushimira kandi dukomeza no kumusabira imigisha kwa Nyagasani kugira ngo yo akomeze expanding mu byo akora. Blessing, blessing, mukomeze mukore, subscribe, musharing, mulikinge, mutange comment zanyu, tuzaziganiraho undi munsi. Boom.